Hey guys, mwiriwe neza, muraho neza, aho muri muherereye, nizere ko mukomeje kumererwa neza, nizere ko Imana ikomeje kubarinda, ikaze cyane kuri the second episode of our vlog channel, nizere ko aho muri mukomeye, ndabashimira cyane mwese, abampaye ikaze muri comment, ndabashimiye cyane. Niby'agaciro kubagira, niby'agaciro kuba mugumana nanjye, niby'agaciro kuba mwarakanze subscribe, niby'agaciro kuba mwarampaye ikaze. So uyu munsi rero vlog yacu uyu munsi ni mu gitondo tujye kwerekeza mu karere ka Bugesera, ajyana umuhanda wose tukereka nkabereka Bugesera uko nimeze imihanda ya Bugesera. Niba utahazi, uri hanze y'u Rwanda cyangwa se uri mu Rwanda utazi ngo Bugesera nihe, umva reka mbabwire. Nanjye ubuzima bwanjye bwose natuye I Kigali, ariko nababeshya ubwa mbere nanyeze Bugesera nyine nkahareba nkavuga nta ni Bugesera ahangaha ni mu mujyi wa Nyamata. Rero abantu bumeze nkanjye mva mbahaye ikaze. Mbere y'uko rero dutangira n'urugendo rwacu munyemerere mbanze mbahe ikaze mwese, niba utari kanda subscribe ni ukuri umva mbabarira basikore mbabarira ukore subscribe no kuri liking na sharing niba wakunze video. Welcome to my YouTube channel Shemsa Shila Vlogs. So guys, rero dufashe umuhanda tugiye Bugesera, mva muri kubibona. Cyokora ikintu ndi kubona nuko Ibugesera ni heza. Ibugesera ni heza. Umva harakeye, hari umuhanda. Nyine n'ahantu hakepe handi ugera ukatuvuga wow, hari view nziza cyane nziza cyane. Ndaza kugenda mbereka imihanda itandukanye ya Bugesera. Yes, dukomeje kugendana rero Ibugesera, umva muri kuhabona ukuntu hakeye. Duhise rero tujya kuri hotel yitwa Paras Rock Hotel. Ni hotel iherereye I Bugesera nyine mu mujyi wa Nyamata. Uba warenze kuri La Paris Nyamata, iya hotel izwi cyane. Ugakomeze imbere umva uhita ubona Paras Rock Hotel. Ni hotel nziza, nayo ndaza kuyibereka. Guys, mwabibonye rero umva mwabibonye ni hoteli nziza, ahangaha turi twariye amafunguro yaho. Nugera I Bugesera umva ntuza have utagiye kuri Paras Rock Hotel, nago banyishyo ariko n'ahantu heza n'ahantu heza nukuri ndahabarangiye. Nugera I Bugesera n'ahantu heza umva badahenda, ni hoteli y'inyenyeri eshatu rwose nziza, ahantu hatuje ushobora gusohokana n'umuryango wawe n'inshuti zawe ukajyayo nawe kuruhuka. N'ahantu heza cyane mwabibonye. So guys, mwibonye rero ukuntu twitabiriye inama badusobanuriye uko umushinga umeze, ibyo twari tugiye kureba, twakoze interview mwabibonye. Ubu rero dusubiye KGL, dusubiye Kigali. Umva hari imituza, hari imihanda ntaberetse. Ubu rero ngiye kuyibereka neza kuva I Bugesera tujya I Kigali. Umva gusa hani heza, hari view nziza, na ahantu hari ikirere umva gisa neza nkuko muri kubibona muri izi video. Umva ni ahantu heza cyane, niba utaragiye Bugesera nawe uzahajye. Umva njyewe nahabonye, ariko aho nagize ni mu mujyi, wabona wenda mu cyaro hari ukundi, ariko nyine n'ubundi ni heza. Umujyi ugaragaza you know. So reka dusubire rero I Kigali, ndagenda mbereka imihanda itandukanye, mbereka utuvyu twiza cyane turi I Bugesera kugeza tugeze I Kigali.
ahanga rero tugeze ni mu karere ka Kicukiro. Noneho twavuye I Bugesera twageze ni Nyanza ya Kicukiro, muri kubibona tugiye kugera mu karere ka Kicukiro. Nubundi niho turi mu karere ka Kicukiro, twageze I Kigali. Mumbaje mbashimire cyane kuba mwabanye nanjye muri video, no kwinda bashimiye cyane, ndabashimiye. Mukomeze mu nkunde, mukomeze mu kandi subscribe, mukomeze mu liking, mu na commenting. I need more comments, I need more opinions, I need more ideas. Mumbwire how we can YouTube channel dushobora kwizamura kandi igakura kandi igakomera kandi ikagera kure. Nuko ndabashimiye cyane, ndabashimiye. Nawe niba ari bwo ukirebye iyi video, ni utarakanda subscribe yikande, nukuri kandi I promise you ko nabwo uzabyicuza. Ndabashimiye rero cyane, mukomeze kugira ibihe byiza, Imana ikomeze kubana namwe imigisha myinshi. See you in the next vlog. Imana ibarinde.